Yesu ni umuhanga cyane. Amaze kumenya ko agiye kuducungura, yabwiye Imana ati: "Rero ndagiye, ngiye gucungura umunyabyaha, nyemerera ahanyuze ica ari naho nyura ndi imbabazi." Mana ishimwe. Ahanyuze icaha aba ari naho Yesu anyura ari imbabazi. Ako kanya abagore tugira ijambo. Abagore gusa baba bakomeye Imana amashyi, bakanayivugiriza impundu. Imana ishimwe, amen. Hanyuma kandi ntabwo ngo twebwe twabarwaga mu mubare. Nusoma Bibiliya uzasanga handitse ngo Yesu yahagije abantu 5000, abagore n'abana batarimo. Ubwo twebwe twari ibiki? Ndashimira Yesu waduhaye agaciro. Haleluya! Haleluya, haleluya. Yesu ndamushima. Muri bimwe byiza yakoze ni uko yafashe abatagira agaciro akaba ariho bo aha agaciro. Hanyuma yaje ari icomoro ku bantu bose bakomerekejwe n'igihe. Ntabwo munyumvise di. Yesu yaje ari icomoro ku bantu bose bakomerekejwe n'igihe. Niwe wenyine wemeye kwishyiraho indushi, aravuga ngo: "Yemwe abarusha," ndafashijwe, aravuga ngo: "N'abaremerewe mwese ni mu nsange." Ntiyahamagara abo mu mudugudu gusa cyangwa abo mu kagari, ahubwo aravuga ngo: "Mwese," haleluya, "muze mu nsange." Abari muri Amerika, abari mu Rwanda, abari mu mpande enye zose z'isi, aravuga ngo: "Mwese nemeye kwishyiraho uwitwa indushi." Mutananiwe mwamukomera amashyi. Ndafite intasho rero z'ahantu henshi hatandukanye. Maze iminsi ndi mu ivugabutumwa, murabyumva, narasaraye, ariko Imana iri muri njye ntabwo isaraye, amen. Biragaragara ko umubiri ufite intege nke, ariko Umwuka Wera ahora ari umunyembaraga, haleluya. Yesu yabwiye abigishwa ngo Umwuka naza, icya mbere azabayobora mu kuri kose, kabiri azabamenyesha ibyenda kuba. Muri bimwe bituma dukunda Umwuka Wera ni uko atumenyesha ibizaba kandi bitari bya. Muranyumvise? Iyo ageze ku munyantege nke amuhindura umunyembaraga. Haleluya, haleluya. Iyo ageze ku uciye bugufi asiga amushize hejuru. Muvuge ngo amen. Munyemerere rero murambure Bibiliya, dusome mu gitabo cya mbere cy'Abami. Turibanda ku bagore, ariko n'abagabo muhumure, Imana irabavugaho. Turasoma mu gitabo cya mbere cy'Abami, ibice 3, ku murongo wa 22. Uwo murongo niwo tugiye gusoma, hanyuma turasoma n'umurongo wa 23. Igitabo cya mbere cy'Abami, ibice 3, umurongo wa 22, turasoma n'umurongo wa 23. Aravuze ngo ni page 323. Haravuze ngo: "Undi mugore aravuga ati: 'Oya, umuzima ni uwanjye, uwapfuye ni uwawe.' Uwa mbere ati: 'Oya, uwapfuye ni uwawe, umuzima ni uwanjye.'" 23. Nuko umwami aravuga ati: "Yemwe, umwe agira ati umuzima ni uwe, niwe wanjye, uwapfuye ni uwawe, n'undi akagira ati oya, ahubwo uwapfuye ni uwawe, umuzima ni uwanjye." Nidushake dusome n'umurongo wa 24, ntacyo bitwaye. Umwami ati: "Nimunzanire inkota." Barayimuzanira. 25, aravuze ngo: "Maze umwami arategeka ati: 'Uwo mwana muzima nimumucemo kabiri, igice kimwe mu gihe umwe, ikindi mu gihe undi.'" Umurongo wa 26 nawe reka tuwusome. Nuko umugore nyina w'umwana muzima wari umufitiye imbabazi abwira umwami ati: "Nyagasani, umuzima ya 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 ya. Umuzima mumwihere, wimwica nubwo bimeze bite." Ariko undi aravuga ati: "Ahubwo bamucemo kabiri, mubure nawe umubure." 27. Umwami aherako ategeka ati: "Uwo mwana muzima ntimumwice na hato, mumuhe uriya mugore kuko ari we nyina." Amen, amen. Nzanye ijambo rivuze ngo umuzima ni uwacu. Aba bantu ko batari gufashwa, ndabagira nte? Nzanye ijambo rivuze ngo nubwo bimeze gutyo, ariko umuzima. Kangasubiremo: nubwo bimeze gutyo, aya majoro urara, aya marira urira utiteze, ibyago biri mu nzira ucamo, abavuza induru, abatega imitego, abaje kuzana amarozi, abirirwa batongera abana bawe, abirirwa baroga business ya, nubwo bimeze gutyo, ariko umuzima ni uwacu. Ntabwo ikigeragezo gikuraho icyo Imana yavuze, ahubwo ikigeragezo ni inzira itugeza mu byo Imana yavuze. Abo turi kumwe batari bananirwa batere hareruya. Ndashimira Imana itemera ko tugwaho abantu bashaka, ahubwo itunyuza mu byo bari bazi ko bizatwica, bagatungurwa n'uko tubinyuzemo turi bazima. Nutumbira Yesu uzaba nkawe. Oho sirihen awudivore. Ntabwo ubutayu bukuraho icyo Imana yavuze, ahubwo ubutayu ni inzira itugeza mu byo Imana yavuze. Inzira itagaragara hakaba mu kabwibwi, Yesu ati: "Nje ndi kumwe na ujye umuhangama." Nta mashini kumva. Ajyarinda umutumbiriye ku manywa na nijoro, ajyarinda. Ajarinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Iyo ushutswe nguyoba inzira, ujye utumbira Yesu, ukomeza inzira ifunganye, tumukureho amaso. Umuhanga amaso. Ujye umuhanga. Umuhanga amaso. Ajyarinda. Ajarinda Holy Pacify. umutumbiriye ku manywa na nijoro. Yesu ajyarinda. Ajarinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Indaro zose warara, amajoro yose warara, Imana yacu ni Imana idakangwa n'ibihe, icogoza ibihe, igashigikira umuntu yavuzeho. Upfa kuba waravuganye n'Imana. Nyura mu misozi. Nyura mu mataba, aho hose niko harusha umutima. Yansaba Uwiteka kugira ngo amfashe, Uwiteka nawe ntatinda kunyumva. Igitangaza pe. Igitangaza pe, bose ni igitangaza ko Yesu yankijije. Umwuka we wera niwe ujya unyobora. Usangezi wanje mwijuru amahoro. Turekeraho kuzana ijambo rivuze ngo umuzima ni uwacu. Uwo murahura umumbwirire ngo umuzima ni uwanjye. Iyi nkuru dusomye ni abagore babiri babaga mu nzu imwe. Iyo usomye Bibiliya, Hallelujah. aba bagore bari bahuje umwuga, bari indaya, babaga mu nzu imwe. Bukeye umugore umwe aratwita, n'undi aratwita. Hanyuma rero umugore umwe ngo arabya, hashize iminsi 3 undi nawe arabya. Bararaga ku buriri bumwe. Hanyuma ngo mu gicuku, untege amatwi, Hallelujah. igicuku aba bagore bombi barasinzira. Umugore umwe aryama nabi, aryamira umwana we arapfa. Mugenzi we nawe yaryamye neza, ariko agira ute? Arasinzira. Mugore waryamye nabi akangutse asanga yaryamiye umwana, aravuga ngo ngize amahirwe nubwo umwana wanjye yapfuye, mugenzi wanjye nawe nubwo yaryamye neza ariko yasinziriye, reka mufatanye n'ibitotsi, reka mufatanye n'ibitotsi, ubundi munyage muguranire. Kuzana ijambo rivuze ngo abadufatanya n'iminsi ntibazakuraho icyo Imana yavuze. Hari igihe ubukode bugutera gusinzira, batariko nzabuvamo ryari? Iyi nzu ni iya 10, ubu bizagenda bite? Ariko reka nkubwire ngo ibishaka kugufatanya n'ibitotsi ntacyo bizagutwara. Mu byatumye Yesu aza mu isi kwari ukugira ngo azabashe gutabara abageragezwa bose. Yaraje gutata isi. Yesu wacu yagiraga ubwenegihugu butatu: ubw'ijuru, ubwo mu isi n'ubw'ikuzimu. Yari afite ubumana 100%, akagira n'ubumuntu 100%. Ni nayo mpamvu yemeye gusa natwe, agahura n'imibabaro, kwari ukugira ngo azabone uko atabara abanyamibabaro. Kuzana ijambo rivuze ngo Yesu agihari nta byacitse. Abanyumvise haleluya. Abaduteza iminsi ntabwo bazi icyo twavuganye n'Imana. Nubwo asinziriye ariko umwana ni muzima, yitwararitse, yanze kumuryamira. Avuga ati mwana wanjye we, ibitotsi byo biranze, tekereje uko uziga, ndi gutekereza uko nzava mu ikode, ariko nubwo asinziriye umwana we ni muzima. Abakubwira ngo ntaho uzagera bitewe no kubona amashuri yawe make, ntabwo Imana ikangwa n'amashuri, iha agaciro icyo yatuvuzeho. Murafashijwe? Nzagaruke. Uyu mugore warangaye umwana w'agapfa ngo akora ikinyoma agishakira n'ibimenyetso. Ndagira ngo mbabwire ko nubwo hari ibinyoma bifite ibimenyetso, Ariko ndashimira Imana ikora nta n'ibimenyetso. Ndafashijwe we. Ndashimira Imana ikora nta n'ibimenyetso. Yageze kwa Sara iramubwira ngo nta bimenyetso bigaragara, ariko ndi Imana ikora ibitagaragara kugira ngo nkoze isoni abiyita abanyabwenge. Igeze kwa Hana iramubwira ngo dore Elukana akubwira ko akurutira abahungu. No ndashaka gukora nta bimenyetso. Munsi umwe Ana avuye mu rusengero ngo atungurwa n'igitangaza, ako kanya aratwita. Penina wirirwaga mwishima hejuru. Bundi Penina birasobanura ngo ihwa. Yari afite ihwa, yaribyukiraga agatambuka agahura naryo, ariko burya ihwa ntacyo ritwara umuntu wambitswe n'Imana. Hallelujah. Haleluya. Hari inkweto tuba twambaye zivuga ngo kuko Umwami Imana izantabara. Izo zidukingira ihwa, tugakubitamwo amasogisi avuga ngo abazi Imana yabo. Utari gucuranga, ngaho shyiramo agasirimba twumve, uyihutishe. Mwakoma amashyi, nta kibazo. Nta mashyi ndi kumva. Murekera hi, tuba twambaye inkweto zivuga ngo kuko Umwami Imana azantabara, tugakubitamwo amasogisi avuga ngo abazi Imana yabo, bagatega amahwa bakabona twayatambutse, tugakubitamwo udutambaro avuga ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwaca mu gitondo. Mugenzi wanjye wambaye rinete, mbonye wari upfukamye ku musozi uri kurira shaho, kandi nkabona imvura irakubye irashaka kuhakunyagirira. Ngiye kubona mbona nta mbaraga ufite zagukura kuri uwo musozi, ariko mbonye marayika araje arakubwira ngo nzi ubuzima bwawe bwa none n'ubw'ejo hazaza, ntabwo uzasazira mu mubabaro, ngwino va kuri uwo musozi. Buretse guceza mbere y'umuzika, noneho agufashe ukuboko akujanye ahantu heza hasi, uriya muntu agiye gutahara. Ngiye kubona mbona arakubwiye ngo ntabwo iki ari cyo gihe cyo gutaha, mbanje kuguha umunezero watswe n'iminsi, ubundi usazana umunezero utsikamira umubabaro umaranye imyaka. Mu yandi magambo, iguhinduriye amateka, kuko mbonye igukuye ku gatebe kabi igushira ku ntebe nziza, kandi ubwo iyo ntebe nziza nabonaga iri mu nzu nziza, harimo n'uwo muri kuganira. Numva ijwi rirambwiye ngo amateka ye mabi ndayasibye, mfunguye amateka mashasha. Hallelujah. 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 Hanyuma rero muracyafashwa. Uyu mugore afatanya mugenzi w'ibitotsi, aravuga ngo reka muguranire, akoresha ikinyoma gifite ibimenyetso, afata intumbi ayishyira mu gituza cya wa mumama usinziriye, afata akana ke kazima akishyira mu gituza. Ndavuga Imana neza. Hanyuma uwo mugore nyina wa kana wari wasinziriye, sinzi ukuntu yakangutse, ariko akanguka hakiri mu gicuku. Ndavuga Imana neza. Yagiye konsa akana asanga kapfuye. Abanyeganyeje mugenzi we ati: "Reka gusinzira, ngize ibyago, uzi ko akana kanje kapfuye?" Undi, kuko ari we wari wabikoze, ati: "Ubu si niwe wa mbere wapfusha?" Uzi kuganyira uwaguteje ikigeragezo? Kuzaniye ubuhanuzi buvuze ngo mu kigeragezo ujye wicecekera. Iyo ucecetse mu kigeragezo, uba wimye Satani intwara kurwanisha. Muranyumvise? Iyo ucecetse mu kigeragezo, uba wimye Satani intwaro yakoresha ngo akurwanye. Ana yakoresheje intwaro yitwa guceceka. Hari umugore w'umushumenikazi, nawe yakoresheje impano yitwa guceceka, asiga yorosha intumbi, aja gushaka umukozi w'Imana. Iyo ucecetse mu kigeragezo, ugisohoka muri inyangamugayo. Nyina wa kakana Haleluya. Haleluya. batwaye kazima, ati: "Yewe, uzi ko napfushije?" Uwamunyaze ati: "Si niho wa mbere wapfusha? Ushaka ngo ngutwerere cercueil?" Undi ati: "Si ndi gushaka cercueil, ko mbabajwe n'ubuzima bw'umwana." Undi ati: "Ndi kukubwira ko i Rusororo hari amarimbi ya make, ntugire ikibazo." Undi ati: "Si ubwirimbi niryo rinayo ikibazo, ko ndi kubabazwa nuko navunitse nkabyara, nkaba ndagize amahirwe yo gutuma?" Uwo mwambuye ati: "Ceceka, na nyogosenge yarapfushije, aracariho." Undi ati: "Si nubwo shangazi yapfushe, nanjye ni ngombwa ngo mpfushe?" Ijuru tujyamo ntabwo ari ivangamutungo. Ibyago batubanjirije babonye, si ngombwa ngo natwe ari byo tubona. Iyi Mana yacu ihora ari ishasha. Mushumba avuze ijambo ryiza, aravuga ngo ibya kera bivuyeho. Turashimira Imana itaturebera muri kavukire. Aho uhuriye n'Imana ihindura amateka. Yo kuvuga ngo sogokuru yari umurozi ni akazi ke. Aho duhuriye n'Imana, amateka arahinduka. Umugore ararira we kubera igicuku. Mugenzi we amwishima hejuru ati: "Sinakubwiye ukuntu uryama nabi? Ubwo wakaryama." Undi ati: "Ko nitwararitse, ko nagerageje kwitwararika, umwana wanje yishwe n'iki?" Undi ati: "Ubwo waryamye nabi." Bazi kudutwerera ibyaha rero nk'uko kugira ngo dusebe nk'uko basebye. Ariko nimuhumure, ibyaha by'ibitwererano ntacyo bizadutwara. Kangasubiremo: ibyaha by'ibitwererano ntacyo bizadutwara. Ni Imana itumva amabwire, ni Imana itumva amabwire. Ibyo batuvugaho ibitesha agaciro, kuko ihagurukije gusiribanga ibyo batuvuze. Uvuge ngo amen. Hanyuma uyu mugore mu kurira kwe, sinzi ukuntu yagize amahirwe ngo umuseke uratambika. Korera mugenzi we mu kiganza, umumbwire ngo hirya y'igicuku umuseke uratambika. Ndafashijwe. Hirya y'igicuku umuseke uratambika. Yaratwimanye uwo Yesu ishuri ibihumbi n'ibihumbi, kandi si ibanga, barabizi, n'ejo bundi yaraturamiye. Dushira impumu buri munsi iyo twibutse iyo neza. Haleluya, haleluya! Umuseke uratambika. Sinzi ukuntu umugore yitegereje ka gatumbi bati: "Ariko ntabwo ndongera kurira ntari nareba neza cisha umwana wanjye." Ngo sinzi ukuntu arebye ati: "Eh, eh, eh, amarira yose narize, agahinda kose nari mfite, uzi ko intumbi atari iyanje?" Mugenzi we ati: "Ngo iki?" Undi ati: "Ndi kukubwira ko burya ni ibitotsi n'igicuku byatumye ndirira ico ntazi. Uzi ko intumbi atari iyanjye?" Undi ati: "Niya." Undi ati: "Genza gake, mbere yuko nongera kurira, banza unyereke uwo wawe." Ngo mu kumureba abona akana nake, aravuga ati: "Yeee, akana kazima niko kanje, iyi ntumbi ni iyawe." Umugore ati: "Ariko wireba neza, iyo umwana yapfuye arahinduka." Undi ati: "Si yahinduka, n'imisatsi igahinduka. Mwana wanjye nzi ibimenyetso bye, ni utwara twe nari naduciye, ariko iyi ntumbi iracyafite inzara." Undi ati: "Ubwo zameze amaze gupfa." Undi ati: "No, ntabwo intumbi imera inzara, ahubwo iyi ntumbi ni iyawe, kuko ntiwigeze unaca inzara z'umwana wawe. Ngewe umwana wanjye mufiteho ibime." Ndafashijwe we! Nubwo batuguranira ute, ariko dufite ibimenyetso by'umwana wacu. Ko batuguranira kose, abafite ibimenyetso mutere hareruya! Abafite ibimenyetso mutere hareruya! Mfite ibimenyetso biranga kimwe binyemeza yuko azangirira neza. Mfite ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko izangirira neza. Ah, mfite ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko azangirira neza. Mfite ibimenyetso birenga kimwe Amashi binyemeza yuko izangirira neza. Hari ibyo yambwiye ndi mu butayu, nzozi ndota, Imana yarabimbwiye mu kanwa k'abahanuzi, Imana yarabimbwiye binyemeza yuko azangirira neza. Mfite ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko izangirira neza. Ah, birahari Imana, birahari, birahari Imana, birahari. Irahari Imana. Nta mashini kumva, nta mashini kumva. Irahari Imana, irahari. Tera hareruya! Abafite ibimenyetso mwongere mutere hareruya! Ariko Mana we, praise no hall etisile my gross chela muhazne. Imana irambwiye ngo nkubwire ko ifashe ubuzima bwawe, ibuhishe ibishaka kubumira. Bonye inyamaswa yari yasamye cyane, numva ijwi irambwiye ngo ni inyamaswa muntu, mumbwire ngo mukuriyeho umuriganya. Kabiri, muhaye ibiruta ibyo yanyazwe. Gatatu, nshyizeho n'indishi z'akababaro. Mbonye unywereye amata mu biganza byakwimye, mbonye wicaranye n'abakomeye. Imana irambwira ngo uwakwirukanseho ntabwo yageze ku cyo Imana yavuze, yagarukiye mu nzira. Nubwo yagukereje, ariko ntabwo yakuyeho icyo Imana yavuze. Iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo kwiriye ihutisha ingoma. Ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo kwiriye gukora. Mu rugendo ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya nitubwiturizwa. Ukiturizwa ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito. Barakorewe. Ukiturizwa ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito. Rekeraho. Niba hari umuntu. Umuntu Imana ikuye ku rwego rwo kuba umukire ikamugira umuherwe ni wowe. Imana iguteretse mu buzima butungura abanzi, bazaje baca umurongo basange wawurenze, baca uwa kabiri basange wawurenze. Imana irambwiye ngo kugeza ubwo bazacanganyikirwa batunguwe n'aho ugeze. Kitu ehazon padirontineta ginihiski fasi. Ndimo mbona marayika ari kugendagenda atera abantu inshinge, kabadahamwe amaraso mabi akabatera andi maraso. Numvishe ijwi ry'Imana rimbwiye ngo ni imbaraga Imana itanze zo guhangana n'iminsi mibi tugiye kwinjiramo. Ni imbaraga Imana ihaye umuntu wese uri hano zihangana n'iminsi mibi tugiye kwinjiramo. Ibyo kuvuga ngo urusengero, nabonaga urusengero tini hall rufite biro hejuru, biro iri hejuru. Imana irambwira ngo ntari urusengero gusa, hazaba hari amashuri, hayizontitine, abaterankunga, abamisiyoneri. Yego Mana yanjye, yego Mana, yego. Mbonye abazungu bari kuza bakavuga Icongereza n'Igifaransa. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana ifunguye umugisha wari waratsikamijwe n'abanyamagambo. Hari abantu bazi kuvuga, ariko Imana ihagurukijwe no gusohoza ibyo yavuze. Wasuhuje abatambyi, bitumye Imana ikujana muri Amerika. Nabonaga ugiye muri Amerika. Imana irambwira ngo Amerika nubwo azahagira gakondo, ariko the entires Canada naho hafite umugisha. Nabonaga Imana iguhuje n'abanyamaboko barwanira gukuza impano iri muri wowe. Uzakorera Imana ku rwego rurenze, uzakorera Imana ku rwego rwo hejuru, uzamenyekana cyane, Imana izabana nawe. Turacyari kumwe. Korera mugenzi wawe mu kiganza umubwire ngo nawe irakuvugaho bati mbe perezida w'urubyiruko. Nabonaga uri gusezera ngo bye. Numva ijwi irambwira ngo ntose avuye mu itorero ngo cyangwa. Imana irambwira ngo hoya, ntabwo avuye mu itorero, ahubwo avuye ku ntera agiye ku yindi. Nkabona ari kwambara impeta, nkabona ari kwambara kositime, nkabona bari kumuha ururabo. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mumbwirire ngo muhaye umugisha urambye. Mbonye ibintu bipanze bimeze nk'amakarito. Imana irambwira ngo nzamugirira neza. Turacyari hamwe. Ubwo iminota bambaye ntabwo iri kurangira ra, kandi ubwo nari navuze ngo ndataha kare, none dore ndi gufashwa ahubwo kubarusha. Muri aho muracyari hano, ariko aho gutinda mu bitaro twatinda mu rusengero, aho gutinda mu bitaro tuzatinda mu rusengero. Mu bitaro amaserumu aba ari menshi, ariko mu rusengero we rero kukubwira ngo nza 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 nzakudaradura, nzagushingira, nzakubakira, nzaguha kubyara, nzakugaburira, nzakwa zikurinda Mana we, yewe Mana, yewe Mana, Usikurinda nicari, ndamashi ndamashi, usikurinda, nicarihe, usikurinda, nicarihe, usikurinda, shiramo ingoma, usikurinda, shiramo ingoma, usikurinda, usikurinda, usikurinda. Haleluya, haleluya. Mama pasiteri, mama pasiteri, amashi amashi amashi. Iyi foto ntikabure, iyi foto ntikabure. Ewe, umugore aravuga ati: "Narindi kurira kubera igicuku, intumbi ntabwo ari iyanje, mfite ibimenyetso." Mugenzi we ati: "Wenda ndihangana ngure cercueil ihenze, tuje gushingura aka gatumbi kawe." Umugore ati: "Sindashingura intumbi itari iyanje." Umugore ati: "Sinashingura intumbi itari." Uburangare bwawe bwishireho, ntibishoboka. Umwana wanjye ni uwo muzima. Undi ati: "Wakwihangana nkajya gushaka irusororo, nkareba wenda ha menshi." Undi ati: "Aha menshi simpashaka, sindashingura intumbi itari iya." Terameko siriteri, nushaka guhaguruka yongera ubivuge, ongera ubivuge. Ngewe numvishe ijwi ry'Imana rimbwiye ngo uwashaka kugusebya no kugushakira ubuhamya bubi, Imana imukubise ku munwa. Mbonye umuntu aguhereje igifunguzo, ajya aravuga ngo ni kontake, bivuze neza. Imana neza. Eh? Hey. Haleluya, haleluya. Ngiye kubona mbona izina ngo vewiti. Imana irambwira ngo uwo muhaye imodoka ya vewiti, kandi vewiti mbonye itaha ahantu heza hasobanutse, inzu ndende ya eta. Imana irambwira ngo mu bagabo bazarama urimo. Muri aho hoya nawe irakuvugaho. Mbonye uri gusimbuka ikintu kinini cyane, cyari ikinyanja kiri guhorera kandi kirimo inyamaswa, hanyuma nkabona ugize ubwoba, utekereje ko iyo nyamaswa iragufata amaguru. Mbonye usimbutse cya kinyamaswa gishatse gufata amaguru, uzamuka muri rorante. Mbona ugeze mu kirere, cya kinyamaswa cyasimbutse kikajya kirahanuka, yewe kigerageza kohereza amabuye, amabuye akaguca hejuru. Ngiye kubona mbona birangiye, cya kinyamaswa ibuye cyajugunye ryamanutse rigikubita mu mutwe, gipfuye, wageze hakurya. Imana irambwira ngo mumbwire ko ibishaka kumwona no kumwonona bitesheje agaciro, ataratakaza ubuhamya. Mbonye uri gusinyisha. Imana irambwira ngo uwo nzamukorera ubukwe buzatangaza abantu. Mu bantu uzabyara harimo impanga, mu bantu uzabyara harimo impanga. Iba ukoze vuba ititaye ku myaka ufite. Muri aho, hareruya! Hari abantu tukiri kumwe. Iyo utinze mu nzu y'Imana iguha umushahara, uhawe umushahara n'Imana, Imana iguhaye umushahara. Umugore ati: "Njye sindajya gushingura intumbi itari yanjye." Mugenzi we ati: "Wareka nkaguherekeza." Undi ati: "Ahubwo we hiherekeze, ngewe umwana muzima n'uwanyu." Ngo barasigana. Umugore nyina w'umwana aravuga ngo nta mpamvu yo kuja nawe impaka. Hari umukozi w'Imana uherutse ku musozi witwa Salomo, haleluya! Kandi Salomo birasobanura amahoro. Aravuga ngo umukozi w'Imana aherutse ku kanunga karuta utundi, katurusha icubahiro, niwe nkwiye kuja kureba. Salomo ngo yari aherutse ku musozi avanyeyo ubwenge. Ndagira ngo mbabwire ko mu ishuri biga ubumenyi, ubwenge butangwa n'Imana. Muvuge ngo amen. Salomo ngo yari avuye ku musozi, Imana imuhaye ubwenge. Hanyuma uyu mugore ahita yambara udukweto twitwa abazi Imana yabo, akubitamo agatambaro, akavuga ngo hahirwa abafite mu mutima inzira zijya Isiyoni, n'iyo bageze mu gikombe bagihindura. Ndafashijwe. Ntabwo. Ntabwo cyo kibahindura, ahubwo gahunda ku bafite inzira, igikombe baragihi, kandi ngo imvura y'umugisha y'umuhindo ikacambika. Ahita aririmba ati: "Mana wangiriye neza, Mana nanjye ndagushima, ntabwo wandemanya amahembe amahembe cyangwa ngo ndemane umurizo." Murekeraho, baturi gucuranga nabi. Cyangwa se we uzi ukuntu nzi kuririmba, maze nzi no gutitiza, nzi kuririmba ne "Mwami wanjye Yesu, uri nk'abinkingira ngo si imbere n'inyuma, singikangwa na Satani, ngo si imbere n'inyuma, singikangwa na Satani." Satani kuko aruma. Umva, umva, umva! Satani kuko ari umwanzi, anteza ibibazo byinshi, ubupfubyi no kwigunga, ubukene ndetse n'indwara, gupfusha no kwiganyira, abanzi bahagurutse kurwanya, Ari ku ijambo ryawe rikakomeza umutima. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira. Haleluya! Haleluya! Teta iseneta. Ndimo numva ijwi ry'Imana riri kumbwira ngo: "Yemwe abatindanye n'Imana, murasaruye, murasaruye." Buri wese agiye gusarura. Mbonye turi gusoroma, Imana irambwira ngo ni ibizarama. Teta idinha. Haleluya. Ariko Haleluya. Mana. Haleluya. Hari igihe mba mpagaze ku ruhimbi, kumva ako kanya Yesu yaza tukagenda. Nkabyumva nkavuga ni: "Yesu, uramutse uje wasanga ndi kukuvuga neza, ntacyo bintwaye, wasanga ndi kukuvuga neza." Haleluya! Uyu mugore aragenda asanga umwami, aramubwira ati: "Nagize ikibazo." Ndavuga Imana neza. "Nabanaga n'uyu mugore mu nzu, twararaga ku buriri bumwe. Njye narabyaye, hashize iminsi 3 uyu mugore nawe arabyara. Mu gicuku twembi dusinziriye, uyu mugore ajyamira umwana we, birangira apfuye." Uyu mugore asanze nsinziriye, aranyaga, akura umwana muzima mu gituza cyanjye, amushyira mu gituza cye, afata intumbi ayishyira mu gituza cyanjye. Ubwo umuja wawe nari nsinziriye, mbyutse ngo nonse umwana, nsanga umwana yapfuye. Ariko mu gitondo nitegereje, nsanga umwana wapfuye si uwanjye, ahubwo ni uw'uyu mugore." Wa wundi wa mugurane atumva ameze rata: "Oya, iyo ntumbi niye." Undi ati: "Oya mwami, umwana wanjye afite imisatsi." Umwana w'uyu mugore we yari afite Haleluya. Haleluya. Yari afite injwiri, wanjye afite amarende. Mwami, uyu mugore nampereza umwana wanjye. Wa mugore nawe ati: "Rata, uzi indahiro yarahiye? Uzi abanyabinyoma ukuntu barahira? Uzi amarira barira bari kwigirisha? Mwami, ndagaca heza umutwe, ndagatwika uburiri. Uyu mugore arata, uyu mwana wapfuye nuwe." Ngo babivugira imbere y'umwami. Imana neza. Umwami arabitegereza bombi, abatumva we mumpereze inkota. Abahanga bavuga ko iyi nkota ari ya yindi Dawidi yamuraze. Haleluya! Dawidi yaramubwiye ngo: "Salomo mwana wanjye, iyi nkota niyishe Goriyati. Hari ibimeze nka Goriyati bizakwitambika, hari byene wabo wa Goriyati bizitambika imbere y'ubwami bwawe, hari ibimeze nka Goriyati bizashaka kwica amahirwe. Iyi nkota yibike." Ngo Salomo yari yaragize gute? Yari yarayibitse. Icyo ufite kizakurokora ku munsi wa kaga. Magambo meza wabwiwe n'Imana ukayabika, ayazagufasha kubyina intsinzi abazi kuzatsindwa bagihari. Salomo ati: "Mumpereze inkota." Inkota barayizana. Ngo afata umwana, aravuga ati: "Umwana ngiye kumucamo kabiri." Umugore umwe ajana igipande, undi nawe igipande. Nyina w'umwana ati: "Ngo iki?" Salomo ati: "Gahunda ni ukumucamo kabiri." Nyina w'umwana ati: "Oya, naraye ku ijoro ndi kubyara uyu mwana, nagiye za Kanyarira kugira ngo mbyare umwana wanjye, wimucamo kabiri." Naho wa wundi wari wakoresheje ikinyoma: "Mucemo twembi tumuhombe, rata uzi ko uri umuhanga, mucemo." Salomo ati: "Ngo iki?" "Mucemo twembi tumuhombe." Salomo ati: "Uvuze ngo iki?" "Ndavuze ngo muce." Nyina w'umwana ati: "Rata ntawamenya, niko Bibiliya ivuga, ntawamenya, uwo mwana mumwihere. Ico nzi co, amaraso azi. Ntawamenya, mumuhereze, ntabwo arapfa, amaraso azamenya." Salomo ati: "Nshingiye ku bwenge nakuye ku musozi, nshingiye ko hahirwa abanyembabazi, ko aribo bazazigirirwa, nshingiye ko uyu mubyeyi agifite ubumuntu, niwe nyina w'umwana." Mutananiwe mwakomera Imana amashyi. Tugiye gusenga. Akambabwira ibintu bine byatumye uyu mugore abona umwana we. Bibabwire, abafite ikayi mwandike. Icya mbere ni uko yemeye ko yasinziriye. Ubwo umuja wawe nari nsinziriye, ubwo umuja wawe nari nsinziriye. Igihe cyose wemera ko uri umunyantege nke, Imana izaguhindura umunyembaraga. Igihe cyose wemera ko wasubiye inyuma, bizakugaragarize ko uri mu nzira yo gusubira aho wavuye. Toketa izone time. Ndavuga Imana neza. Mbabwire icya kabiri, kankivuge murangurira ibombo ryo ku gati. Icya kabiri, kuba yarakangutse agiye konsa umwana. Ketitonti ile payizoneri. Intege nkeya duterwa n'ibitotsi tugomba kuziyambura, tukabyuka tukonsa umwana. Konsa umwana ni ugukanguka ugasenga. Mvuga icya gatatu, kuba yarazi ibimenyetso umwana we afite. Aba bantu ntabwo bafashijwe, mbagire ntera. Kuba yarazi ibimenyetso umwana we afite. Umwuka Wera tuzi ibimenyetso bye, tuzi ibyo elabentayiroze ibimuranga, tuzi ko akunda amahoro, tuzi ko yanga ibyaha agashigikira ababivuyemo. Kuba uyu mugore yarazi ibimenyetso umwana we afite. Mbabwire icya kane, nimukomeza gufashwa ndavuga n'icya gatanu, kumenya guca bugufi mu kigeragezo. Iyo arwana n'uyu mugore, kuko uyu mugore nta mbabazi yari afite z'umwana, kuko we yari azi ko yapfuye, bari kurwana umwana bakamukandagira agapfa. Iyo uciye bugufi mu kigeragezo, ugisohoka muri inyangamugayo. Iyo ucecetse, Imana iravuga. Haleluya, haleluya! Ndavuga Imana neza. Vuga icya gatanu. Ubwo mwemeye na shikarete. Haleluya. Kumenya aho igisubizo kiva, kumenya aho igisubizo kiva. Avuga ati: "Sindaja mu bapfumu batera inzuzi." Bati: "Uturanye nande?" "Ndaja gushaka umwami wuzuye Umwuka Wera, umaze iminsi ku musozi." Kumenya aho igisubizo abaje gusenga mutere hareruya. Ntabwo muzabona Imana ihagaze hano. Imana izakorera mu mushumba, Imana ikorera mu bo yaremye. Muranyumvise? Ntabwo Imana izaza ahantu. Ubu Nyirapasika ni akanwa k'Imana. Ntabwo Imana iba ahantu, ahubwo iba mu bantu. Muranyumvise ra? Haleluya. Kumenya aho igisubizo kiva. Itrendi doted ayizonita. Mwabifashe? Nzagaruke. Uwo muri kumwe mukore mu kiganza, umubwire ngo: "Humura, umuzima ni uwawe." Mubwire ngo: "Humura, umuzima ni uwacu." Umugore yahise aheka akana ke, agenda ari kuririmba ati: "Na kera bakwiringiraga bari mu mahoro, tugufite ntitwifuza undi murengezi." Arongera aririmba ati: "Hari ibanga ku bakijijwe, hari ibanga ku bakijijwe, hari ibanga kuri bo, nubwo ubona bagenda, nubwo ubona baruha, ariko bazaruhuka bageze mu ijuru." Murekeraho, muhaguruke dusenge. Nzagaruka ku iby'uyu mugabo, ntawabivuga ngo abirangize. Gusa ngewe mbonye buri wese yakira isaha. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo buri wese niyinjire mu gihe cye. Tera intambwe uva aho uri, winjire mu gihe cyawe. Utahanye umwana wawe muzima, nubwo ibitotsi byaje, nubwo abanzi bagufatanije n'aho uba, nubwo abagome bagufatanyije n'ubuzima urimo, ariko akira ubuhanuzi buvuze ngo: "Umuzima ni uwanjye." Hareruya! Abahetse abana babo bazima, hareruya! Tugiye gusenga uri kubwira Imana ngo: "Mana, hirya y'ubuzima bubi mazemo iminsi, hirya y'ijoro ribi, hirya y'amanywa yambereye mabi, ndagushimiye ko ntahanye umwana muzima. Ndagushimiye ko ibyo natejwe n'ibitotsi ubutesha agaciro, ukampa umwana muzima." Data, mu izina rya Yesu, wowe ufite ubuzima bwa none ukagira n'ubw'ejo, mu nzira y'umubabaro twanyuzemo, mu mwijima w'icuraburindi, wagaragaje kunesha kwawe. Hareruya! Twahuye n'igicuku baratuguranira rwose, ariko turagushimiye ko tutigeze tuja gushingura intumbi zitari izacu. Turagushimiye ko intumbi zisubiranye ba nyirazo. Turagushimiye ko badutwerereye bamwaye. Turagushimiye kuko z'igitangaza. Hareruya, hareruya, hareruya! Turagushimiye ko dutahanye abana bazima. Aba bagabo batahanye abana bazima, aba bagore batahanye abana bazima, uru rubyiruko rutahanye abana bazima. Nibyo koko twagiye tuguranirwa kubera igicuku, tugahura n'ibitunaniza, ariko tugukomeye mu mashi ko dutahanye abana bazima. Imana irambwiye ngo mbwire umushumba ngo: "Wowe wateye intambwe imwe, Imana yateye 99. Izanywe no gukora ibyo udashoboye, izanywe no kukuneshereza Abanaki." Iravuze ngo kandi gakondo yawe iyimuyemo Aruba. Uwiteka akoze ikidasanzwe. Uwiteka aravuze ngo aguteretse gakondo mu biganza. Yeee! Ibikurwanya n'ibiguhiga, Uwiteka biciye intege. Uwiteka arambwiye ngo niwe mujyanama wawe. Ibyashaka kwitambika mu muhamagaro, Imana ibikubitiye kure. Ndimo mbona buri wese yakira amata, mbona buri wese ajya umutsima, mbona twese duhetse utwana tuzima. Imana irambwira ngo. Inejejwe n'iri teraniro. Mukomere Imana amashyi, mwakira ibyiza iduhaye. Kandi Imana itanze amaviza mu iri teraniro, Imana itanze umugisha, Imana itanze umugisha, izuye amakwe yari yarapfuye, ikuye impanuka zikomeye muri twe, tanze agakiza k'umwimerere, haye abaririmbyi b'abashyitsi umugisha, ibakomereje amaboko. Imana itanze ibyuma bya muzika, Imana izanye abacuranzi, Imana izanye iterambere ryo mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri. Imana yavuze ngo buri wese natege ibiganza yakire gakondo Imana itanze. Mwakire gakondo, mwakire gakondo, kandi itanze ubugingo buhoraho. Tugushimiye ko dutahanye abana bazima, tugushimiye ubugingo uduhaye, ntituzakuvaho. Mama pasiteri, umurokoye impanuka, hareruya! Mama perezidante, mugiriye umuhaye umugisha mu rubyaro, kandi urwanyije ibirwanya amahirwe ye. Twese tugushima ibihe byiza uduhaye. Ni ukuri, Imana yirukanye indwara z'amayobera. Iravuze ngo tukiva hano twari tugiye kumva inkuru mbi ku mpanuka, Imana ihagaritse impanuka. Kandi Imana iravuze ngo ibyago n'amakuba ituberenga bidukingira. Urakoze, ntabwo tuzakuvaho none n'iteka ryose. Amen. Reka tumukomere amashyi menshi, reka tumushimire. Iyo Karuvari, iyo.